Wi. Ako sawura kabandi mwana. Oya twanahura tukanagenda handa pana mu rugo. Ni muri kubishaka. Ati yo afi. Twa turi babiri mu rugerega. Ka mwana ngo naze wanyu pe. Basisi, shiri yo basonga uze tuvugane ho gato. Nchatsiki. Changwe no ubwire byo mubwire. Ko ni bya bindi byawe byo giye gutangira kumbwira. Ubwo tangiye kunzana amashaka gaturabonana. Bambwiye. Tega matwumva icyo cyakubwiye. Nagira ngo tuvugane sasa. Sibyo? Nabone ibazo dufite. Nabona mama yaradusize, sibyo? Byavyo na urabizi nyine ngira ngo urabizi ntago uri umwana cyane. Ero ikintu cyakubwira no kugira ngo birinde ibintu by'ingeso mbi ureke kujya mu tuntu tw'udusore urumva ndikugumva kujya mu tuntu tw'udusore ushobora gukora mu ibintu by'ibazo bitandukanye ushobora gukora mu inda bakagutera inda Allo Sangi meze bitu Aya, ntabwo nazi wanyu ndakurayi. Bro, cyane. Uretse gato. Ndi hano. Ura ubuse ubyutse wicara ari ku matelefone uri muri atereta uzubuzima tubayemo. Nta munyu na mavuta na byo kurya. Ubyutse uri muri atereta. Kasi muvandi ubaye iki base, ubaye iki ku buryo kumvira. Oye, ibyo ntago ari sawa. None se urabona to ubuzima tubayemo ari sawa. Wa uzindutse uri muri atleta wagakwiye kubyuka ujya gushaka amafaranga n'uso urabona turi ufite ikibazo kumvira bwana uburetse gato asubira ubwire kwanjye ngire ubwire none se diru kutari kuzikora ufite ikibazo ngwiki mva si byo sinshaka kubyumva pe ngaho ngwino aho nsangura hazi ngwino tubivuganeho neza ibyo uwo yikora simba mbyumva neza banguka kandi munyereza babarira ibyo bintu ntabwo ari byiza ngira ngo ubwire nyine nta kintu ubwira
ikintu nshaka ko kigerwa ibintu byo gutereta bibahagaritse ubyubyuka ujye mu kazi urabizi ko tujye byagushaka kazi n'ubwire kubindakira uya baba turi babiri hano turi babiri none se kukibundakira nyine kuba turi babiri hano urabizi neza ubuzima tubaye mu wagakwiye kuzinda kugenda ujya gushaka amafaranga ukareka kubyuka utereta ndabyumva ibega mva nyine nkubyira nta kintu mbwira gasanga bagufashe ku ngufu sibyo gasanga twaye indi tateganyijwe kandi ibintu byo kujya mu dusori sori kabyirinda byari ko n'undi namwe nyanya mu bahungu nyine ni inama najya nguhe gasanga nyine udukojeje isoni n'inzu zabukojeje isoni sibyo bakavuga ko nazi kurera abona tubayeho nabi nyine ngombe witwararike muzangu ndabyinda cyane ibintu byo kujya mu bahungu nanjye ntabwo mbikunda ntabwo ari byiza kuko iyo ugiye mu duhungu cyane kukuraho indwara inda zitateganyijwe bakakujyana mu butabi kandi nta mukobwa mwe tabi sibyo njira yo jesi sharama ayaya meze gute se neza nani ukunsuza na mwanya mfite umpamagaye wiruka rero sinzi mbwira kabisa bite byawe kuri kunyereza nawe jesi reka nkubwire oya mbwira ukeneye amafaranga nawe ukeneye ufitiye ikibazo ubu amafaranga nayo akeneye cyane none wakeneye kuki uri kunyinisha mana hari abandi basura no hirya bankora akazi nka karako ariko ntago arafata cya kinyobwa nkeneye kubanza kumugurira nkeneye kubanza kumwisanishaho nawe kugira ngo abone ko turi kumwe neza ukeneye iki ngo umugurire ntago nagwaye avanse ya ndabyemera imvanso warayimaye naranayakiriye aho ugakeneye ako kantu umva nkubwire ufite ibyo uri gukina nabyo oya mu kazi ntabwo amafaranga ngiye gukina nayo akazi ntabwo gukina kabisa ntabwo ndi gukina ngiye guha akazi ndagakura mpa ibyumweru bibiri byonyine ibyumweru bibiri byose Kamebe. Ndi gishoma. Ni byiza. Nimeze neza hoye. Nandi meze neza. Bese ko mwamagaye nende kugutekereza. Yanduri. Ya. Okay, none se. Ko narinda no muri politiki yangu kandi nabagukumbu waza kugusora. Oh, bengangi no basi. Ako sho isumumbura vuba icyumweru gishize tutabonana isumumbura. Umva rero nkubwire karirosa atarapfa nje nama wowe mfite sindi no gusinzira ibyumwe sorry nago mwumvise ngo icyo tumva ni kimwe byose ubanza ariko ngo karirosi atarapfa je si muri planet twapanze nta kintu cyo kwisha ukumva ko amafaranga nagwe ngo akoreshe iki no nsesha by'ibyumweru by'ukwezi ntago arimo ibintu byo kwica ego je si no uriya ni umuvandimwe reka sibyo ntabwo nakifatanya ubundi se kucyo ushaka kumwica ibyo ntabwo bikureba icya mbere ni uko ari akazi nabuhaye sibyo no wembwira unsubize amafaranga yanjye no reka nkubwire nakemera akazi nkakareka nkabireka byose ahubwo umwe nawe mubwira niba ushaka no kumwica niba ari n'uko bimeze gute wifata ugashaka kwica umuvandimwe no ahubwo reka nkubwire jesi uri n'igicucu kabisa umuvandimwe natekereje ko ndi buze kuganira Nu, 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 n
ndumva utangiye no kubizana mu bya danje ariko reka nkubwire mubwize ukuri urumva kuba nabikubwiye byonyine birahagije kuba nawo maraso yawe najye nyako uri kunera ubwoba bwa bwiki ndakwiye kugenera nubwo ngenganye igiciro nawe uburyo twaciringa urabikora cyangwa umubanzirize ndamuha umuti ariko ntago mwice umuti umwe na kibazo niko se mukuru amasaha ugiye he amatwi yawe ajya yumva cyangwa niko mbwiye amasaha ugiye he utwo tuntu wambaye n'uduke ubona ayo magambo mbwiye mba nyitayeho navuze ngo uyu munsi ni ahantu uri buge ese muzamanzirikira hano mu rugo njye nk'aho ndi umwana si uko kuzirikira ngo ariko ntabwo uri ihene navuze ngo uyu munsi ni ahantu uri buge urumva mu nzira rero ni njye navuze ngo ni ahantu uri buge kabisa ariko jesi ubundi hari reka mbanze mubaze wampaye boro umbwira ngo niyo ibyumweru bibiri deni urangije urambwiye ngo nadapfa ngo harimo ikibazo ngo nadapfa ngo ni amahoro wampaye umuti wo kumwica cyangwa wampaye wo kumusa oya ibyo bikina ku duhumbi mirongo itanu wampaye twavanse uravuga kwica umuntu ntabwo nabyiye ariko utangiye kumbabaza kuba uri umukobwa umwe dufite wenyine ukigira gutyo